dikwiruka ku byanjye muzanje ngiye nabanje unuka sinzi ko yapfuye mva n'imbere iyo ni gifite duze amenya amera ku majigo ni turi niga na amenya utuye imizigo ya Flotram murara piki mu byina mamba promotion zo kumanda muziko zizabarenza u Rwanda turi rokofo ubujyani bwacu buri mu mifuniko tere ubakati urubereke kuri rede ubatera amaputu putu nk'umustari ubimi foto cause of you love. Nongeye kuha ikaze mwe mukomeza gukurikirana ibikorwa byacu gatanu kuri Jane and Bertrand Show. Uyu munsi twabateguriye abana bakiri batoya cyane murabizi ko Sosiyete y'u Rwanda ibikeneye abana cyane cyane kugira ngo tubaze ibibazo twumve uko batekereza muri inosi ya Rurema ibibazo bigiye bitandukanye maze mubashe gusobanukirwa bano bana nabazaniye bafite impano baraza kubiyereka cyane ndizera ko uze kugirwa n'ikiganiro nabateguriye nje wakibateguriye ndetse nkaba ngiye no kukibagezaho nitwa Mr. Journalist J Bruce mbaye ikaze gusa mbere yaho reka tubanze twiragize imana murabizi ko ibintu byose bitarimo imana ntacyo twaba turimo turageraho tugiye kubanza gudusenge kugira ngo Rurema bashe kubana natwe muri kino kiganiro kitari butinde ariko kitari na gito cyane mbaye ikaze reka tubanze dusenge muri teguye Mwami wacu twongeye gushima kuba ukomeje kuturinda ukabana natwe mu byo dukora byose. Uyu munsi tukweretse aya masaha ageze waturinze abanye natwe ariko turagusaba kugira ngo ukomeze no kubana natwe mu kiganiro tugiye gukora hano kizarebwe na buri wese kandi ukeba wese abashe kuba yakwishima ndetse yakomeze guterwa ishema no kureba ikiganiro kuri Jane and Bertrand Show. Turagusabye kugira ngo ibikorwa byose bigiye kubera hano abo bana bisanzure ntibagire isoni ntibagire ubwoba babashe kwirekura kandi ubane nabo mu byo batekereza byose ibyo babashe gusubiza cyangwa se kubaza babashe kunogerwa nabyo baze kuza kwisanzura Mana urakoze ko ukomeje kubana natwe kandi ukabugiye kudufasha muri kino kiganiro Imana icyubahiro n'ikimana iminsi yose amen. Okay, uyu munsi rero mugira ngo muriteguye mwese muriteguye okay ngiye guhera kuri buri ruhande abashe kutwibwira amazina ye kugira ngo utamuzi abashe kumenya izina rye reka mere ku ruhande rwangi rw'ibumoso ugiye kuvuga amazina yawe uko witwa fata micro wanyita Byiringiro Prince eh wongere ijwi kugira ngo babashe kudutega amatwi abadukurikiye wanyita Byiringiro Prince Byiringiro Prince. Okay, reka mbanze mereze na mugenzi wawe rero ndabona muri murungano umwe ujya kungana nawe twibwire sibyo kumbona ufite isoni se bimeze bite na soni fite ngavuga rero nk'umuntu nyine nk'umusirimu cyane mbaza banyita Quadio Chris inde Quadio Chris Quadio Chris yeah afite n'izina rigoranye cyane menya nawe ugoranye yego ndagoranye cyane eh uraza kubinyereka unyereke kugoranye cyane eh ndabikwereka wasanga ugira ibintu by'amasoni kandi nkunda gukora n'abantu reka amasoni saa yanjye ntagara yawe nayandise nayanjye ushize kuva karanjye oya okay ndaza kubibona abantu badukurikiye baraza kubasha kubona nimba ugira amasoni cyangwa se sibyo ntuze kugira amasoni wirekure hano nganira n'abana cyane kandi ntari biryanjye sibyo muze kwirekura mumbaze ibibazo mwumva mushaka nayo ndababaza cyane sibyo okay tugiye guhera no kuri ufite micro wiga mu kangahe Wigasinia wana kugeza sinia tu gute se. Wistora ku mwaka se? Eh. Urutaritse kubera umuhanga cyane se? Byagenze gute kugira ngo tutaruka se uve mu mbere tujye mu kabera ukanye. No ubuhanga mfite no ubuhanga mfite cyane. Kongeza sinia tu. Menye ubuhanga ufite ari no kumutwungana. Yego. Ufite umutwe munini n'ubuhanga bwishi burimo. Okay, nizere kuzakomeza gutsinda rero. Okay. Muhereza mugenzi wawe nawe twibwiraho yiga. Mwaka gezemo. Nyo nyize mu mwaka wa senior 1. Murakurikiranye? Eh. Ezo ufite imyaka ingahe pre? Ufite imyaka 13 ariko ngo ufite imyaka 12 ngiye kuza 13. Ufite imyaka 13 ariko ufite 12 ugiye kuza 13. Ngiye kuza 13. Uzayo uza ryari se? Nzize mu kwa 9 6. Ubu nazibuka. Yego. Ari umuhanga cyane. Okay, nanjye rubizi ko nzavuka mu kwa 9 se. Wapi? Bivuze ko tungana rero. Birahuriranye. Ibirahuriranye. Ni ukuvuga ngo turangana nje nawe. Eh ahubwo nandote kuko mvutse kuri 6 z'ukwakira ngiye mvuka kuri 29. Oya. Ushobora kuba waravutse urundisha imyaka ariko wenda ushobora gusanga itari cyane. Nagize ngo ugiye kumbaza ngo ushobora kuba waravutse ufite 10 ningahe. Oya.
okay. Sa mugenza wese yavutse mu kwa cyane. Uvutse mu kwa kangaisha. Mereze mikoro. Nange navutse mu kwa 9 tariki 22. Ni ukuvuga ngo abantu twese turi gukora kintu kiganiro twavutse mu kwezi kumwe kwa 9. Nizere ko tuzahuza anniversaire tukayishaka hantu tuyifetera tukabasha kwishima yego. Eh cyane. Muzanshaka se? Tuzagushaka uri hose. Urundi wose muzambona. Okay, twagiye rero mwirekure niko nababwiye ngo nta bintu by'amasoni nkeneye hano, sibyo? Murabizi ko turi kurebwa n'abantu benshi cyane bakomeye. Turabizi. No cyano ikunda kurebwa cyane n'ingeri nyinshi yabo mu Rwanda no hanze yayo. Ni ukuvuga ngo isi yose ishobora kubirimira turebe yego. Kandi mu gutera imbere kwawe mugiye kiri imbere. Ugutera imbere kwawe abareba kino kiganiro ushobora kuzaba barakubonye bakavuga ati uriya mwana twabonye ashoboye. Ese hari indi mpano ufite? Mana ndayifite. Mana ufite mu iyihe mpano? Ufite impano yo kuririmba. Kuririmba? Uwakubwira ngo ndirimbire wabikora fresh? Nabikora. Awasa umugenzi wafite iyihe mpano? Ndashaka ko mbasaranganya buri wese akambwira impano afite maze ubundi nkahera ku murongo muyigaragaza. Ufite impano yo gukina umupira. Okay, noneho bazane baro uyikina yego? Yego. Ubu nzanye baro mwayikina kweri? Cyane. Uzi gukina kanga ukina kanga ku mwanya? 11. Cumi na rimwe ibiri hagana hehe imbere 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 se kuba bari benshi hari umwataka hari abakina ku ruhande 11 bikina hagana si umwataka buriya oya eh ukina he ukina nyine birimo hagati ijya gutsinda aya urambeshe oya urantuburira tubu nabwo ari ngiye gusutuburi utuburi abari kuri ba Jane and Bertrand show oya 11 ubundi usanga abantu bambara 11 ari abakinisha umuso nkuko nanye nyinisha nanye umuso aya aya None se nushobora kuba wambara nimero 11 nako itari 11 kandi ukina 11 ibyo nibishoboka birashoboka nangeze ngo uri umuntu wese wambara 11 abakina 11 eh oya ibyo nose ubu Messi kwa kakina muri Paris Saint-Germain uramuze Messi se yego Messi ajya muri Paris Saint-Germain yambaye kangahe nimero 30 nose akina kuri 30 oya 30 narabwiye wo mu mpira maguru sibyo yego okay ufite iyihe mpano ni gukina umupira byonyine yego ntago shaka indi mpano kuko ntago twazana baro hano niyo atuye urabona nago twakina baro sibyo ngo bibashe gukunda neza shaka indi mpano mbwira itari gukina umupira umupira wenda gutaha tuzashaka kibuga tujye gukinamo unyereke iyo mpano yawe impano yindi naba mfite nagerageza mu kuririmba mo gato waje mo gatoya nabigerageza kuko naga ari impano yanjye naga ari impano yawe ako nyine wakwiyamenya ukagerageza byihuse yego ahubwo so waguhera reka nguhereho kugira ngo ubashe no gutinyuka nyine nakubwiye ngo wirekure sibyo gerageza nta kibazo nta bintu by'amasoni cyangwa ubwoba kuno ugira ubwoba ntago iri bigende neza gerageza ushobora no gusanga ngurugero hari abanzi benshi bagiye batandukanye batangiye umuziki batazi ko ariko atari bo bazakora ariko babasha kugera ku bikomeye mu muziki kandi bari bazi ko atari yo mpano yabo nguwe nk'urugero umuhanzi witwa Juno Kizigenza nawe yatangiye gutekereza ko aza uramuze yego wari mbya ndirimbo y'abana ngo aye uramuze yego okay nawe yageze ku myaka 19 atazi kazaba n'umuhanzi bisanzwe nyine ariko ubu ni umuhanzi ukomeye cyane yego okay ngawe nawe gerageza ukunduye muhanzi mu Rwanda Juno Kizigenza ukunda Juno kandi ni nawe wumvaga atazaba umuhanzi ariko abu ngubu ni umustar ukomeye cyane sibyo yego ase banze ubwire ndirimbo ziwe ebyiri uzi za Juno Kizigenza wasanga ari no kukureba ubu ngubu bakavuga ati nyamara mbonye umwana unkunda wasanga nawe bizagenda nkuko byagenze nkundira ndirimbo bita aye nayaraje nayaraje okay waturimbiye se reka wenda ngusabe indirimbo imwe ntabwo ndi kugusabe aye reka ngusabe none yaraje kuko iri no kuri album yo heruse gusohora nta kibazo ngaho twagiye rero dukubitireho gato kuri yaraje ku myaka 20 nibwo yatangiye abona ko byose arukuri ashonesha mufatanye inshuti bamwe muri bo bamubona mufuri kumbe nige bikoraga nkuri yumvaga iminsi ya muhayisiri yabikunda cyane abikora cyane prota ariho no gufata isiri urabizi ibyawe birakura umunsi ko umunsi gakye bigasura awe bona nko gufata hari icyo biteze no kubona ukotora ahageze hose barasara abacumbijyana barapapa bitwa week barasara abakimona Juno barasara yaraje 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 ni mushona yaje kwaje ni danje gusa yabikoze kwaje umujene wa tchuchiro muze duteme tujye miriyo urumva ko barabasha arabasha ugize isharisa nawe uraza kugaragaza ko ufite imana kuri mimi nabyo wambwiye ko ushoboye cyane sibyo
we yavuze ko impano yo kuririmba bikora nyine just nko kwinezeza atabikora nyine nk'umwuga kunze cyane bikomeye sibyo noneho wavuze ko uri umuhanzi ugiye kutugaragariza none uyo mpano ufite irushiyiwe hano turi muri competition ariko nziza nyine ruguhangana ku isi byo si muri shuti se yego nizere ko muri shuti no muzima gusanzwe muri shuti cyane guhangana bya gishuti no guhangana utari mugiye guhangana byaki bitari bya gishuti bya gishuti okay sawa ubu ngano none tugiye kugaragaza iyo mpano mwifite wifitemo irusha iyande ya ni prince harya prince ese umuntu witwa nawundi muntu uzi witwa prince prince nabo ugikumva ndakaz prince keys prince keys no muki um producer angaga kubitemo twumve nyine prince keys inde producer Keys, Sheri Sheri twende lala, turataha cyangwa turajyana. Sheri Sheri twende lala, turataha cyangwa turalala. I u o a e, reka tubyina na cadence yawe. I u o a e, none nzongumana nawe. Keys, urumva ko tunabasha twese? Urumva ntabizi se? Eh, urajya nzana barusha. Aya. Okay, sasa rero twagiye none kuri Chris. Hari Prince akaba na Chris. None Chris agiye kutugaragaza iyo mpano yo kuririmba. Ngaho twagira no twihuse cyane no ndashaka ko umurusha. Yego. Hano ndaza kuza kubahemba. Mutajya ngo ni ibintu biraho ngo gutyo gusa. Ndaza kubahemba igihembo kandi muri bwishimire, sibyo? Okay, ngaho murushe rero none ndatanga namanota kugira ngo warushije undi abirenza guhiba ibihembo. Twagiye none ukunduye muhanze mbere na mbere wenda. Zero trap. Zero trap. Yeah. Ah. Ni ukuvuga ngo umwe ni umuhanzi uririmba bisanzwe undi ni umuki urimba rap urimba rap uvuga cyane kugira ngo ubyumve uririmba rap okay ukunda zero trap yeah twagiye ubu ngwashaka ko arimara kureba kuri Jane and Bertrand show sibyo ubu none ugiye kubitamo imirongo yawe siko bajya bavuga kubitamo imirongo yawe ku buryo abaduteza amatwi ndetse n'amaso babashobora no kuvuga ati umpeti nyamara ararenze bya hatari uri ready ndi ready okay twagiye none dutemo siko dutemo iyo mirongo ya zero trap twagiye none sasa tujyese tubigoye none uri kwangiza inote gazi yose kuri amakote cyangwa uzagurira abambaye imbote ntore ziri kumwe inore bro niba ukiza ndakenya mbikore urashinga amavi babisose cyangwa uratega umusaya abahonde ubukora nibwo ari bugoye kanamenetse sinabuyoye abapipo mufite ubudote erika po nagera abacore useru wasara sese usarira ibyisi bishira biyenga nyumuzi gukurira mu myenda igasozi igasipakira imyenda agakunyumvuza umvirije uherenya kangu ugeze muri nzeri ndikwiruka ku byanjye muzanje ngiye nabanje unuka sinzi ko yapfuye mva n'imbere iyo ni gifite duze amenya amera ku majigo nituri niga na amenya utuye imizigo ya flow turamba murara piki mu byina mamba promotion zo kumanda muziko zizabarenzira u Rwanda turi rokofo ubujyani bwacu buri mu mifuniko terari posts zuma ya mato rishan poto muri mato kuwihanjya na wayihawe nande we kandi nande uwo yimitswe nande eh yimitswe na gengo yiwe igemira kurusha imyaka usaza kakanya utaramera umwaka iniga ziri guca makamba zijya staje zikamba kamba yo nako ya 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 eh prince ubunasha rugize urashaka kumwemeza none se kugira ngo byibuze uvuga garagaze ko wamukuba ikibazo eh uya nzi kuba dagwa mikoro muhereze mikoro ikibazo arimo araririmba rap kandi rap zirakoma ni ukuvuga ngo aragukomye kweri arankomye ndakemeye ariko ikibazo ni tujye natwe muri slow mujye muri slow okay ngaho none ongera umongera umukome twumve neza niba iyo mpano yawe ahubwo izagera kuri no kumushi twagiye cyose nakubwiye ntabwo ari imana yanjye ntacyo nyine yegerageza utangiye gutsindwa mbere se ubu ngubu ibihembo mbite mbereza Chris oya ntabwo nyankunda umuntu utsindwa atagerageje wapi twagiye noneho kugira ngo noneho umwemeze sibyo kuririmba ni ya dramativity tant plus dramatique kuva Burundi from Burundi dufite n'abakunzi benshi bakurikirana ikiganiro kuri Jane and Bertrand show b'Abarundi kugira ngo noneho wakwitiremo no ku kirundi noneho bashe kunogerwa cyane aho bisange mu rurimi rwabo siko twagiye dramatic it's your boy dramatic twagiye ye ndakubona nkabona ijuru we never you smile wateri namwe ugitsanga nk'iteri kare nk'atakinga leskay nobody knows uburyo ndakwemera only day nakubonye ndakwama personality waye ndetse nasazi yawe bituma mba sky guhema bikanga bujuri nka drugs
izo shaitani zabo zikuje kure bakwita umusreyi bakundekere nabwo kunde ni moro moro nunashake unware roho izo kesi nabenzu bibarekere ubakati urubereke kuri rede ubatera maputu putu umustari ubi mifoto kozo byuro sinyiri rasta namba sinyiri gangsta namba cause of your love sinyiri rasta namba sinyiri gangsta namba is a question zinduguha nkuberi deme nkurinde gushonja ndari tampulize tampulize zakujana ni kampulize ulimami watawanje moranzo mangabo na mubitabo ukuntu ngukunda nkubuze ni faster no mubitalo meze nk'ijeya the big elephant ni mu bagabo uri baby timana promo utanga amasomo umutari nyamiza mu kirere izo baby za desa zimbona genda hejuru cyane zikambona ndenga ubifatiri wabaye lova hotel ukaba five star nibazika nkaze nofa ya ah shawara ngomye kabisa ndemeye umvije ko nanye natsinzwe undusha eh ariko tujye muri slow muri slow kandi tayari ugurumva ko n'abarundi bakomeza kudukurikirana no ubashije gutuma banogerwa cyane no kuri General Bertrand show sibyo nta kibazo eh ubu ngubura bashimishije arabarundi barimo baratureba gatanu kuri gatanu cyo kiganiro bavuga tse ko bari kuvuga mu kinyarwanda ibintu by'ikinyarwanda gusa ni urundi no twisangemo badukubite no kundirimbo y'umurundi ubu ndizera ko ubaryo y'abarundi bakomeza gukurikirana gatanu kuri gatanu cyane nabo barashye no kunogerwa ndetse na Chris yadukubisemo imirongo yande ya zero trap twagiye noneho urashaka kongera se kurekarama gusaza nta gutsinze za slow eh shana azanze nago nzi nyinshi uri mu rapere byatari kabisa cyane okay nta kibazo kudukubitemo nta kibazo imano ya ufite ushobora no kwigaragaza cyane ntago ari ngoma ngo uri umuhanzi urimba gusa sibyo ngatwagira no dukubitemo n'indi mirongo undi muhanzi ukunda ninde Kenny Keshat ya twagiye none no dukubitemo na Kenny Keshat ndabuza afite abahanzi benshi bya abafana benshi bya atari bakumba mufana bya danje ngaho twagiye none Kenny yange ifite ibirozi ukunda kuvuga ubugamba bw'ikwisho izana barano wivi byose bibaze bya kubana street je tarabibona binyuramo sore ndi Petro Fritz ndabibaze cyote Henry Tantuni muri Black Penzi bishaka gonyelo na ubu ndi gukora ibikeri iyi beat rasondera shaka mfene umushaje kwitwibwiza kuri izigasha ari nyishura bizi na uraposi hamureke mureke hey uyu munsi nizo bareke okay ah aracyagutsinda cyane ariko nta ribi nduva mwese mushoboye sibyo eh ubu none twagiye none sibyo hari ubazo ubu ngubu hano tuvuye ni mukurimba kwerekana imana yo kuririmba sibyo amanota yanyu hari uwamaze kugira amanota watsinze undi sibyo ariko nuko yamutsinze ntabwo bivuze ko birangiye tugiye none ku mukino usa nkaho usoza ikiganiro sibyo wibazo ngiye kubabaza sibyo sambaye ko muri abanyeshuri se ndabaza ibibazo byibuze nka bibiri sibyo nk'ibibazo bibiri mwakwirebe uko none umushoboye sibyo ndo mu ishuri twagiye none sibyo twagiye muri ready turi ready ndakubaza ikibazo mu masegonda 10 ube wamaze kubona igisubizo cyacyo amasegonda nagufatira aho ndatangira gute ndahita mbigira gute babyumvishe okay twagiye sasa none sibyo ikibazo cya mbere mwese nyine bwo muri buhangane uri bubashe kubona igisubizo mbere y'undi arabatsinze undi sibyo twagiye hano ugomba gushaka igisubizo gihwanye na 30 sibyo ukoresheje umubare gatanu yego mwese muri kumva umubare gatanu ukoreshe inshuro enye urumva ukoresha ibimenyetso byose uwo mubare gatanu inshuro enye ubyare 30 mwacyumvishe neza cyane basubiremo kidusubiremo okay hano urafata umubare gatanu ukoresha inshuro enye sibyo uwo mubare gatanu ukoresha inshuro enye urakoresha ibimenyetso byose bishoboka nta kibazo ariko uwo mubare gatanu inshuro enye ubyare 30 twagiye ninde uri hafi kugira ngo abashe kutagisubiza yihuse urafa kugerageza twagiye dukoresheje ibimenyetso byose yego nafata gatanu nkagabanya gatanu ubwo siri rimwe maze gukoresha gatanu ebyiri mfata gatanu ya gatatu nyiteranye na ya rimwe si gatandatu gatandatu
Mfate gatanu we gataratu ibyo ari 30. Ah. Use nakwiriye amashye. Twagiye. Atsinze kabisa. Okay, none we twagiye, sibyo? Ikibazo cy'ambere yagitsinze. Ubu urumva atakirimo aragutsinda? Ako muhanzu nabwo wabikoze neza cyane. Twagiye none ikibazo cya kabiri, sibyo? Uri ahantu ku mupaka w'u Rwanda, sibyo? Muri kumva mwese. Uri ku mupaka w'u Rwanda, urimo urashaka kujya hehe mu Burundi. Sibyo? Biragusa umuntu uza urinze uwo mutekano waho ngo ku mupaka asinzira amasegonda 15. Sibyo? Amasegonda 15 asinzira ari ku mupaka. Biri buze kuza kugusaba kugira ngo ubashe kuba wakwambuka umupaka uje mu Burundi niyo gahunda ufite nyine. Uvi hano mu Rwanda. Kandi amasegonda 15 ashobora kugufatiraho utaragira gute utari wajya mu Burundi nkuko bishaka. Wabigenza gute kugira ngo umuntu ucunze umutekano amasegonda 15 ku mupaka abashe kuba yakanguka asanga wagiye mu Burundi? Twagiye ninde none ubasha kugisubiza? Twagiye twihute cyane, twihute cyane muhereza. Umusekirite asinzira amasegonda 15. Kandi urashaka kujya mu Burundi uvuye mu Rwanda. Kandi amasegonda 15 numva ni ibintu bigoranye cyane kuba wamaze kwambuka umupaka warenze. Gerageza nta kibazo gerageze cyane. Ubwo urumva ko wa musekirite asinzira amasegonda 15. Yego. Kandi wegereye umupaka. Wagenda. Ugasanga ukajya hamwe bacikira nyine begura senyenge bakinjira mu mpaka. Wagenda ugahagarara ugategereza ko uwo musekirite akanguka. Ugasa nkaho uhindukiye urebye muri side nyine ijya mu Rwanda. Yego. Nta na passport ufite. None agakanguka akabona urimo uragenda usa nkaho ucitse nyine uvuye mu Burundi ujya mu Rwanda. Yego. Agahita avuga ati urajya he? Ndavuga ati soba mu gihugu cyawe cy'u Burundi nta na passport ufite ukabusubiye inyuma. Chapeau ubu nakwiriye amashyi yamukomere n'ubu bwawe wenyine nta gisubije neza. Ikibazo kiragoye gisaba nyine umuntu ufite mind iri hejuru cyane. Ubu ntabwo waba uri umurarara. Uri uvuze ikibazo usubije ni ikibazo cyiza cyane kabisa. Genda umwana w'Imana. Uri umwana w'Imana. Nanjye ndi umwana w'Imana ariko nese ngenda uwa Satani. Prince na gara umwana w'Imana se. Okay, twese turi abana b'Imana ariko nyine ndu urumva ko nyine ufite ubwenge nizere ko uri mwishuri utsinda cyane ukunda kuba ukanga mu ishuri. Shasenja ndenzo wa gatanu. Ntabwo uri urenzo wa gatanu. Uturutse imbere cyangwa uturutse inyuma? Ushaka kuba utarenzo wa gatanu mu banyu. Ubushize nabaye wa gatanu. Eh. Ariko ahandi hose nabaga wa mbere ubwo nurumva naratsinzwe. Ni ukuvuga ngo umwanya wa mbere muri klase abanyeshuri mwigana bari kutureba ubu barabizi ko umwanya wa mbere ari uwawe nyine nta muntu wawugera. Nta wawutwara. Nizere ko cyakoze nzagerageza umwaka utaha mbo wa kabiri wenda. Ntangize ngo ujya kuvuga ngo umwaka ushize uzagerageza kandi umwaka ushize twara urenze bitayari sibyo? Okay, noneho dusanga barimo turasoza sibyo ikiganiro siko? Ubwo rero ibibazo byanyu mfite uko amanota na yanditse uko mwagiye mubisubiza ndabizi uko mwaperforminze hano amanota yanyu arabaze. Yego. Mfite ibihembo mutaza kubikinisha. Okay, noneho twagiye sibyo? Mbanze mbagezeho ibyo bihembo se cyangwa se mbanze mbahe mbagira akantu ka nyuma mbabaza. Gira akantu ka nyuma utubaza. Gira akantu ka nyuma mbabaza. Okay, twagiye sibyo? Umubare umwe sibyo? Rimwe guteranyaho rimwe twihuse turimo turasoza ikiganiro. Rimwe guteranyaho rimwe ukwiyeho rimwe. Yego. Ukagabanya rimwe bihwanye na kangahe? Rimwe uteranyijeho rimwe ugakuramo rimwe. Mwabyumvishe? Rimwe uteranyijeho rimwe sibyo? Ugakuramo rimwe. Ukubye rimwe bihwanye na kangahe? Na rimwe. Bidusobanuriro gatuvu. Ufashe rimwe ugateranyaho rimwe bibyara kabiri. Yego. Ukure munaye rimwe wari wamubwiye ibyare rimwe mube na ya rimwe tewe babiri aratsinze nanone cyane sibyo? Okay, no tubaze twanyuma ngiye kubabaza sibyo? No tubaze dusanzwe tumu hi societe nyine mubamo akenshi nyine utuntu mukunda gukora nyine mu buzima bwa buri munsi muri izi muri abanyeshuri apa ari ko muri mu ishuri mwa mugomba kwa mufite turimo muri gukora mu rugo mufasha ababyeyi. Yego. Yego. Okay, nizere ko nyine mwafasha ababyeyi nyine utuntu tw'uturimo tworoheje two mu rugo sibyo? Mugiye muri vacances mwitegura amashuri umwaka utaha. Yego. Okay, mukunda gukora uduki mu rugo cyane cyane duhere kuri njye.
dore kuri wowe ufite micro nare ngiye nkunda mu rugo umurimo nkunda gukora no gukoropa no gukoropa uke mugenzi wako nakora iki shangiye bisanzwe nkunda gukubura nubwo kubura ari by'abakobwa ni ukuvuga ngo ukunda imirimo y'abakobwa naga ari by'abakobwa akantu banze ugakosora sibyo ah shani by'abakobwa gukubura hanyuma kuvoma kuvoma ni by'abahungu ah okay sana so, nani umuhungu n'umukobwa wanganya imbaraga nuse mu rugo mundi muri mu miri bangaye mu rugo sha turi bane okay muri bane none se abakobwa ni bangaye numwe umwe eh umukobwa umwe se ha rabona ndi mukuru sibyo afite imyaka ingahe ni angana gute turenda kuungana kuje mu rutu tugomba kuganira nyine ngabantu bakuru nkajya musuza nkamubaza amakuru sibyo eh tukabishuti nyine ngazanye nza no kubasura turi inshuti tukabishuti cyane sibyo wanyemera se kunazanye nza kubasura tukabishuti no mukobwa wanyu sha byagorana byagorana kubera iki se byagora tangiye kumfungira inzira ha nuse na ushaka kumbe inshuti n'umuntu uyu wanyu ndabishaka ariko nyine kantu nyine urabizi ubwo nyine zazuze uje kudusura ngo nyine nawe uri mukuru ikintu uje kureba urakize uri nyinza yongeye kumusuza mubaza amakuru we nyine se atari twese uza gushura huye nza yongeye kubasura nawe nyine tumenya niwe muntu mumenya ntazi mu rugo sibyo angana gute se angana ute shara kuruta aranduta none se niwe mutoya cyangwa niwe mukuru ni mama mama niwe muntu wari wacishe hirya no hino umbwira ko agakobwa kamwe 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 mu rugo eh urumva mu mushaka kwa muna gatetesha agakobwa kamwe ka papa ah akantu karakomeye cyane akantu karakomeye cyane ubwo none twagiye none ngiye kubaza prince none ukintu cyose byo prince uwo mu rugo mumbwiye yuko mufite ndu mukobwa ari umubyeyi wanyu urumva muramwubaha nubwo muva ngo umukobwa ni iki na gakobwa nyine ni ukumwubaha ndetse mukunda no kubamuganira cyane nyine ni umuntu wisanzwe kuri mwebwe siko yego ndakeka niyo mpamvu nange ndi umuntu mukuru mba nahise mbitekereza okay none se mu rugo ni utuye tuntu mu rugo nyine nshaka kumva sibyo muri mwebwe mwa mumeze gute mu rugo nyine ubuzima bwo mu rugo bumeze gute ku babyeyi banyu bameranye gute nyine ni utuye tuntu bakunda kuvuga naho kuganira sibyo kujyana n'abakurikiye Jane and Bertrand show babashe kumenya ese babanye gute bameze gute nyine mu rugo ute tuntu bakunda kwitana mu rugo nyine nk'abantu bakuru nyine sibyo babagomba kuba afite utuntu baganira sibyo bakunda kwitana uduki mu rugo bakunda kwitana sheri ariko akandi kantu bigize kugakora kuri filime yita Children of Sister cyane cyane akunda kwitana mom bebe ego okay abantu barimo baratwumva barimo barambasha kumenya nyine ukuntu abantu bagomba kubana umugore n'umugabo bagomba kubwira utugambo twiza nubwo wumva ari utuntu tw'abana ariko nyine ba nyine bari kwisanisha yuko nyine ni utuntu tw'abana nyine turashimisha kubura mu mutwe ubwo kugira ngo nyine babashe kwishima nyine tu natubajije ahantu agakobwa mwana ukaturutse katurutse here ahubwo wumva n'umuhanga cyane ntabwo Chris ari bagiye kumbaza usanga mu rugo twatsi ikintu nka papa abanza agaceceka tugahita tubwira Mary ngo tungwa twakiye papa Mary nuko nise naba nibeshe mama niwe muntu mukuru kwisanzura cyane se kuruta papara cyangwa bose mu bisanzuraho ako nyine mama ntakarusha ni bose gute bisobanuro gatoya nyine ukuntu ari bose nyine ntago nyine ntago byaburamo ari igihe waka ikintu ugasanga iwayo ntacyo bafite ariko nyine iyo bagifite barakiduha okay ni ukuvuga ngo bakuri iyo bwabaga kugira ngo mubashe kuba munezerewe neza cyane nta kintu mwifuza niyo mukibuze mujye mumenya ko nyine baba bake nabo nyine ni abantu sibyo ubwo niyo babasha kugera ku butunzi bukomeye cyane urumva nyine ntago wabi ubu ngubu ntago biragenda ntago navuga ko bitaragenda neza ariko urumva nyine hari byinshi bakeneye bindi bizaza byunganira ibyo bafite ntago ari abakene sibyo ntago ari abakene se ntago ari abakire cyane niyo mpamvu rero babasha kugira igiza kubashimisha nyine nk'abana babo siko yego uri kugira ngo ubwo ngubwo nibiramuka bigenze neza cyane ukabona ubutunzi bubure burushijeho muzishima cyane nyine nta kintu muzigera mwifuza mu kiburi sibyo yego okay nizere ko muzakomeza kububa yego muzabuwa okay noneho twagiye sibyo urumva nyine bakunda kuganira utuntu twiza
nyine tukabasha namwe si bituwashimisha se yego nawe uzajya utubwira umusheri wawe ufite umusheri se wundi ntabi akugize isoni ushaka uwo mufite kareka ubu namwana mujye mu kintu utuntu twabana nyine umukobwa ntabi uzamugira uteganya kuzamugira nka ryari rero ufite imyaka 30 imyaka 30 shawe use umwana nzabyara ko numva ari uzategereza ra imyaka 30 urumva ukuntu ari myinshi myinshi okay nzamfite ibintu nzamfite imyuga nimo ndakura ni ukuvuga ngo impamvu utarabasha kuba washaka wajya mu bintu by'urukundo cyane byize uzabugeramo wabashije kugira ku butunzi nyine tu okay urukundo rurerekezwa n'iki n'ubutunzi n'ubutunzi ariko habanze iki urukundo habanze urukundo rukaza rurerekezwa n'ibyo bindi ntabwo habanze ubwo butunzi ngo ubuze buherekezwa n'urukundo ahubwo habanze urukundo nyine muri mwembe sibyo kuko ibintu nibishakwa siko yego okay rero mwabona nk'abana ntabwo nyine twaganira byinshi cyane wenda mwabashije no kwirekura akwenda ubutaha nzongera mbatumire nabashije nanjye kongera kugaruka kuri Jane and Bertrand show kuko ni ni famiye nyine tu sibyo ni famiye maba kenshi ntabwo ari ubwa mbere abakunzi bambonye kuri no channel n'ubutanza za mbatumire sibyo tuganire nduva twabamaze kubishuti cyane nk'umuntu w'umuryango wanyu siko yego okay sasa rero twagi nabakuje kubabaza ibintu byinshi sibyo ariko ntago mugize mumbaza ndabesha ariko mbere yawo gato mbanze mbahembe cyangwa mbanze mbagire akantu kanyuma mbagire kanyuma agasoza mbahembe nyuma ntabwo mama mugani mugomba kubikorera ntabwo murasoza gahunda twihaye sibyo yego ikintu cya nyuma rero ngiye kubabwira gisoza ikiganiro sibyo cyane ndababaza sibyo kandi ari ubwa mbere dukoranye ikiganiro ariko ntabwo mwemwe igize mumbaza sibyo yego ntabwo mugize mumbaza sibyo Chris okay nta kibazo ntabwo ugize mumbaza siko okay twagiye noneho abadukurikiye hari byinshi bifuza kumenyaho nanjye kandi namwe muhari byinshi mwifuza kumenyaho mbaye mwanya nibura maximum nibura iminota nk'itatu siko itatu si ibihagije se irahagije mumbaze nyine ibibazo mwifuza kumbaza siko mubashe kunsobanukirwa nk'uko nanjye nabasobanukiye ubu ngubu utaha ntabwo nzaza turabashyitse ndabesha okay twagira umumbaze mwihuse cyane nk'iminota nk'itatu nibura kugira ngo dusoze ikiganiro tujye mu bindi okay G Bruce yego ni ryari watangiye kumenya ko ufite impano y'ubunyamakuru ni ryari niyo wakuye igitekerezo niyo nakuye igitekerezo okay ngabanzereze mugenzi wawe nambaze kimwe siko buri wese arambaza nk'ibibazo nka bitatu bitatu cyangwa se bibiri bibiri siko hari none nanjye mbasubirize rimwe banze ikibazo kimwe nanjye mbisubize uko ari bibiri G Bruce urabizi yuko nyine wenda abana batoya babavuga ngo ati ngo ni inkura nzatunga fone nyinyuzamo amagame ukiri muto ni izihe nzozi wari ufite ni izihe nzozi nari mfite ni ibibazo byiza mutabona abantu bana ari batoya ariko ibibazo bari kubaza ni ibibazo umuntu wese muri kariyeri akora by'umwihariko wenda fomi nyine ndi umunyamakuru ntihari byinshi mba ngomba kugira gute kubazwa kandi nanjye nkabisubiza kuko ni ibintu by'ingenzi cyane reka mpere kuri Chris wambaje ikibazo kibaza giti ni ryari natangiye kumenya ko mfite impano y'ibinyamakuru ndibeshya cyane ibyo nibyo okay njyewe ubusanzwe kuva kera cyane nakundaga ibintu bya nyina siporo cyane cyane aho nigaga muri primary noneho mu gitondo murayibona hari ukuntu nyine nko mu ishuri mbere yuko dutangira isomo usanga mwakoze agakundi murabyumva ahantu uhuriye n'abantu benshi nyine tu noneho ugasanga barimo baravuga ku bintu bijyanye na siporo cyane cyangwa se umuziki ngiye nakundaga siporo cyane cyane mbere noneho ugasanga mu gitondo kugira ngo ujye mu ikayi nige ntabwo navuga ko ari ubuswa ariko ibintu bya bintu nyine biba bikurimo impano yawe nahige siko noneho ntangira mbifata nk'ibintu bisanzwe mvuga nti tukakuvuga ibintu bya siporo cyane mwabonye barisi itsinda nijoro ariko aperi se mwayibonye ibintu nk'ibyo nyine ntangira mbikora cyangwa se ari nko kwikina ariko bikomeza kunkuriramo gutyo nkunda siporo cyane kugeza ubwo najyaga muri segonderi njya mu wa kane segonderi nize hano muri Remera Protesta noneho haza itangazamakuru naho nigaga mbere ntabwo hazaga itangazamakuru ntabwo ryahabaga ngeze mu wa kane segonderi mbasha kubuhura n'itangazamakuru mu kigo ndiyandikisha ngiye navuga ko mu kwiyandikisha kwanjye abenshi bakundaga kumbwira ngo ati se bakundaga kujya muri media club wanditse baruhu ngiyewe noneho
ukagira nakantu gato yivuga nyene ka sample kugaragaza ko iyo mpano yifite umuyobozi wa media arambira ati ngaragariza byibuze impano ya masegonda 10 yonyene so none ndayimugaragariza mvuga mu kuri sport warambira ati ukigenda wowe ejo ufite stage ugomba gukora mu gitondo kuri assemblement nane ubwo uri bwirwe wandike baru mwabyumvishe nuko ngo kuri namenye ko ufite impano yitangaza makuru cyane cyane muri sport mba umunyamakuru gucyo kugizana n'ubu ngunda cyane umunyamakuru ntari byinshi nifuza kugira ariko ntari nabasha kugiraho ariko ndizera ko hamwe n'Imana bizagerwaho sibyo twagiye no kuri prince prince yambajije ngo nakubajije ngo ukiri muto n'iziyenzozi wa rufite nyiri muto wa inzozi nari mfite n'ubundi n'ubunyamakuru nyine nkuko mugenzi wa kimbajije gusa umunyamakuru nyine nabikoraga nyine nkuko nabivuze mbona ari ibintu bisanzwe nyine mwikwishura bisanzwe ariko mbona nyine bikomeje kubaho kari umunyamakuru n'unzakora nibwo naje gukomeza kubona ko impano y'umunyamakuru ariyo ngomba gukomeza nyine tu nizo nzozi nari mfite cyane cyane z'ubunyamakuru mwabyumvishe nizo nzozi nari mfite z'ubunyamakuru nta kindi kintu kandi bikora mbikunze twagiye prince mbaza ikibazo cya kabiri wihuse kugira ngo tureze Chris mikoro wabanje kumbaza kuva watangira umwuga uyu mwuga ukora ni iki wagezeho washimira Imana kintu cya mbere nagezeho nashimira Imana nuko aho ngeze ubu ngubu ntago ndagira nkaho nifuza ariko intambwe ndi kuyitera ifatika iyo kumbaga nyambaga cyane ngira ngo niyo nkunda kubikora nshyira ama status nkabona feedback nyinshi z'abantu banshyikira bambwira ati nakomeje kugira mbona feedback n'ubu nkibona zuko bambwira yuko nyine mfite impano n'ubu mishuraho nigaga hari igihe wagira gucu kabona umuntu araje ntazi nigaga LF kanyine ubwo ntuje sina 6 LF kumwe kushize nkajya kubona nkabona umwana wo muri lege PCB kuko nizo combination tugira ku ishuri nkaho umuntu arimo arambwira ati courage felicitation urabishoboye iyo mpano yazagera kuri ntamuzi tutaziranye ariko nyine just kubera ko yambona kuri asembo mvuga amakuru cyangwa asembo na kuri status ku mbuga nkoranyambaga akambwira ati ibintu ukora bizagera kuri n'ubwo ibyo bintu urumva ntabwo byabura kugira gute gutera motivation bikanira motivation gutyo nyine niko nabonye ko impano y'umunyamakuru nyine nicyo kintu navuga nakuyemo nyine kikanshimisha kandi kuyemo inshuti nyinshi cyane zitandukanye cyane cyane muri Remera Protestant nakuye inshuti nyinshi pe none ubu nkomeje kubona cyane ku mbuga nyambaga ntari nsanzwe nzi abenshi mbamenye vuba narahavuye wende iyo nza kubamenya mbere nkihari hari icyo byari kubasha gufasha ariko numwe gutanza abasura mbamenye nyine mbafashe mu itangazamakuru byawo nubwo nanjye ntaragiraho nifuza ariko tugomba gufashanya niyo mpamvu rero nicyo kintu cya mbere navuga namaze kugeraho muri Remera Protestant kubona ko mfite abantu benshi bankunda kandi bakunda ibyo nkora navuga ko ari ikintu cya mbere nageze nakuyemo inshuti nyinshi cyane wasobanukiwe yego okay ikibazo cya nyuma kuri Chris okay Jibros yego uramutse uyu mwuga uretse w'ubunyamakuru yego nawe wundi wakora wundi nakora ubu se navuga gutera njyewe mba numva nyine ntawureka tu nyine mba numva ari never give up nubwo nyine byakwanga nkabona ko byanze birangiye burundu icya mbere ni ukudacika intege cyane cyane biramutse bigenze uko nguko ni mipango y'Imana nyine Imana igira inzira nyinshi wende yabamboneye ikindi nkora kitandukanye n'umugabo w'itangazamakuru ariko mu gihe bitaragerwaho ntavuga ko nyine umugabo w'itangazamakuru utanze burundu numva ari cyo kintu cyonyine nyine nakora kereka imbaza wenda ngo ni iki kintu kindi wenda nkunda havuyemo sport yego yego okay wenda ari uko nguko mbashije nibwo nabasha gusubiza ko kitandukanye na sport ikindi kintu nkunda gikurikiraho navuga ko ari umuziki cyane cyane kuko amasaha menshi nyine munsi mara iyo ntari gukora utuntu tumwe na tumwe ntari gukora utuntu tutwegeranye muri sport mba ndimo nduva umuziki cyane cyane nkunda umuziki apari ya sport nyine nyuma ya sport nkunda umuziki n'ikintu navuga kindi nkunda ahubwo urumva wenda bibaye sport byanze cyangwa umunyamakuru byanze umunyamakuru mbiko ntabwo nkora sport gusa nkora n'umuziki ibintu byinshi bitandukanye sport rero navuga ko nyikunda bwa mbere nkakunda umuziki ibindi kuko n'abantu bangukirana ku mbuga nkoranyambaga ntabwo nkora sport gusa nkura ibintu bitandukanye byinshi na entertainment cyane cyane navuga ko nkunda sport n'umuziki nibyo bintu bya mbere ibindi nkunda okwe ndabasha kuba numva ko simusobanukiwe hari ikindi kibazo cya nyuma se nabongeza kimwe ako mwihuse cyane hari ikindi cyangwa birahagije ikindi kimwe yego vuba izina Jibrus
warikuye izina G Bruce narikuye izina G Bruce ni ryo nyine natangiye ubundi nayo mfite ibitekerezo bibiri numvaga nzakoresha izina kubera ko amazina yanjye ubusanzwe nitwa Ishimwe Bruce numvaga munzu zanjye ntangira itangazamakuru numvaga nzakoresha Ish Bruce hakunza kubona ko nyine nkunda nyine ibintu bihuriweho n'abantu benshi cyane cyane nyine bacaka nyine ikintu kiri creativity nyine tu kihariye kugira ngo abantu bazabashe kunkundira uwo ndiwe kuko bambona mu yindi shusho y'indi muntu nibwo natangiye kwita G Bruce numva ko bihuye n'inshuti zanjye zirambwira ati G Bruce numva bivamo cyane kurushita Ish Bruce navuga ko ariho nakwizina cyane cyane okay urasobanukiwe twagiye Prince hari ikintu ufite vuba vuba cyane okay twagiye ikibazo cyane makuriho kuva watangira uyu mwuga ninde muntu wumvaga mwakorana bwa mbere ikiganiro umuntu numvaga twakorana ikiganiro gukorana bijyanye n'iki se gukorana nyine numva dukorana ikiganiro gusa ndishimye akanaguteza imbere akaneza imbere akaneza imbere mu mwuga ikibazo cyiza cyane ninde muntu numvaga nakorana nawe ikiganiro akabasha kuba yaneza imbere mu mwuga w'itangazamakuru nkora okay navuga ba role model banje nibura batatu nakuze nkunda nyine cyane cyane ko umuntu abakunda sport ayikundiye akukanya nibintu nakuze nkunda navuga umunyamakuru witwaga Ujimbana teoje na wakura kuri Radio 1 no kuri Flash FM ndumvarize kwa kura kura na nuitwa Lugangura Axel. Axel Lugangura Ujimbana teoje na waniba bidi ndetse n'umwe mu bamaze igihe kinini bakora cyane mu itangazamakuru ukura kuri akura kuri BNB ndakeka witwa David Bayingana ndetse na Shadow Castar ni babiri. Navuga ko Shadow Castar David Bayingana Lugangura Axel ndetse na Ujimbana teoje na abanyamakuru bane nkunda kugeza ubu ngubu fatanga ba rurumodo banje ndetse na Fwadi ukora kuri BNB nawe Fwadi ndetse na Benjamin nabona abantu mfatanga ba rurumodo banje mwitangaza makuru ndumva ari cyo kibazo okay abantu mwakomeje gututega amatwi kino kiganiro cyibanze ku ngingo zitandukanye zirimo ibibazo mu bumenyi rusange mu ishuri ndetse n'andi yatandukanye ndetse no kubasha gusobanukirwa G Bruce ni muntu ki ese bano bana twari twazinya aba Prince ndetse na Chris ni bantu ki ndizera ko mwabashije kunogerwa n'ikiganiro cyane cyane ariko mbere yaho nago nagenda nabahembye sibo yego okay nk'abavandimwe ikintu mutari muzi mwe mwakomeje kugira kino kiganiro nuko hagati yanjye naba bana wese ni mugize amatsiko okay abakomeje kugira kino kiganiro twabahishe cyane tubasha kubanyuza hirya no hino niko bajya bavuga ara bavuga prank bavuga iki okay gusa nyine bano bana babiri wese nago mwavyivugirara muvugirire kugira ngo bashe gutungurwa ntacyo wavuga ariko nawe ukavuga nubwo nta microphone rimwe kabiri gatatu turavukana aragutanze gusa ariko nta kibazo ndizera ko babashije kubisobanukirwa Prince byivugire nawe kugira ngo batagira ngo ni ibintu ngiye na Chris twagambanye wowe ntago bikurimo byivugire nawe ubashe kubona ko tuvukana koko turavukana okay ndizera ko rero mwabashije gutungurwa twabanje kubabaza ibibazo nigira nkaho nyine tutaziranye ko ni ku munyamakuru abamize abagomba kugaragaza ko nta sano afitanye n'abantu ariko nyine nyuma akaza kugusha ku ngingo aba bana muri kubona turavukana nabavandimwe banje ndetse n'ubu muri kutubona gutya twasuranye navuga ko twasuranye nyine kuko turi mu rugo kameramana dusanze hano niho dukoreye ikiganiro ndizera ko babashije kunogerwa noneho undi mva ko mwasobanukiwe abo bana turavukana ndetse usibye no kuba tuvukana n'inshuti zanjye mu buzima bwa buri munsi kandi izera ko muzakomeza kutubona kenshi gashoboka kugira ngo mubashe kudusobanukirwa by'umwihariko okay mwakoze gukurikirana kiruno kiganiro cy'abantu bana nakoresheje nge nitwa Generalist G Bruce kugira inde on the beat okay Generalist G Bruce on the beat nako mu muziki okay mwa ndabashimira cyane mbibutsa yuko ku mbuga nkoranyambaga nitwa Mr Generalist G Bruce nitwa Generalist G Bruce ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube jyaho kandi subscribe unkuri cyane 5 kuri 5 nkora makuru ya sport ndetse na entertainment bitandukanye usibye nyuma umuntu wabonye ikintu kiganiro akaba yifuza kuba yankurikirana atari kuri Gen and Britain show nitwa Generalist G Bruce reka rero
munyibutse kintu naringiye nakoze kintu kiganira rinso kintu kiganira nakoze ibihembo ah ibihembo prince nago ari ubitekereje narimbagendanye kabisa nimbagendanye ako nyine nago nabagendana nta kibazo okay ibazo nabaje mwese babwira amanota mwagize okay mwembi uko mungana muri mu rugero rungana ariko ibazo byose nababashije nasanze mwese nago wakwire guhembwa umwe kubera yuko mwese mufite ibitekerezo byagutse kandi bizagera kuri ni mukomerezaho ibazo mwambajije by'umwari ku mwuga wanje ni ibazo nyine umuntu wese tabasha kutabasha kuba yabaza sibyo ndabashimiye kubaza mwabajije uburyo mwirekuye nta masoni mwagize mwatangiye muyagira ariko mwabikoze neza cyane ndatekereza rero nabahemba mwembi hari kibazo mu byumva mu hari cyari mugize mwisimba hembye nakanasha yitugira ntaryo prince yego okay reka mbahembe rero mugende mugure mukunda gake ka bombo ka shokora kaki nibyabana nibyabana ka nka ka energy kanu za ka ane ni sana yo mugakonda energy ah energy se ni yabana wapi ntagari yabana nyine se ni gutushaka ndatari yabana yese ndo umwana uri mukuru cyane ubu turangana nge nawe turangana niko ushaze kuvuga sese kuba kongera nawe tungana okay ndakuruta okay sawa noneho ubwo nacyo zigenda ugura makano ushatse ariko nyine gahwanye n'imyaka yawe siko nawe ugenda ugura makano ushatse ibyo reka noneho mbahembe batagira ngo nabagendanye sibyo okay twangiye mere kurinde ninde mukuru mbere na mbere jewe ufite imyaka ingahe harya 10 15 ufite ingahe 13 uko 15 nzazuza mu kwa 9 uzazuza mu kwa 9 nawe 10 ingahe 13 nibwo uzazuza ufite 12 nukuvuga kurusha imyaka 2 ntago ari mwinshi cyane kuko numvishe nibazo mubaza byose bijya kungana siko okay reka mbahembe rero mugende mugure makantu sibyo munagasangire nkuko nimenya bahaye angana hari umwe mpaye menshi iki ngiki bakita ngo iki bayita iki fora imfura ya banki imfura ya banki ya beneri ya beneri nako ntaho yano byose nta kibazo okay yigaragaze nyine babashe kubona ko ntabagendanye nyine uragura magaki rero ndakishakira urakishakira uransebeje umusebeje aya sorry nta kibazo nubwo nasebye umuntu w'umunyamakuru nkawe koko nanagufa ujye unkurikirana se ubundi bisanzwe bitaranga nkurikirana hehe ku mbuga nkoranyambaga uwambonye nk'uko cyo kiganira uvuga ati nakubonye ndemera ndayamanika sha ku kiganiro wakoreye ahantu ku bitabo bitakwa Kairos okay nacyo nari nabyo kure kwa General Bertrand Show ndashaka none ikindi none nakoze kuri channel yanjye kitari kwa General Bertrand Show yego nabwo ndumva kagiye ariko nari nyeze karagiye ubu cyegeranye ndakibaza icyegeranye okay kibyanye niki ase bundi mwambaye mwambaje amakipe mfana se oya okay mbaza rero vava mu Rwanda no hanze yego eh okay njiwe mu Rwanda mfana APR FC sibyo mu Bwongereza ngafana Manchester United muri Spain ngafana Barcelona simunogewe okay twagiye none sibyo heza mugenzi wa none ansezere nawe bye bye uje nkurikirana nawe ntapi nago nkurikirana yego ni bwa mbere umbonye udukora iki kiganiro oya eh muzi kuvuga nyine amakuru y'umupira icyo kirumuze ko no bwa mbere dukora ni ikiganiro eh okay aha ikindi kiganiro ugize kubona ukabona uragikunze cyane ni nk'iki wambonye eh ufite n'imana yo gukina comedy nigize kuzibona cyakora eh okay comedy nawe nabifatanyaga kugira ngo nzabashe kubona hazabyara umusaruro vuba vuba byihuse gusa muri no minsi nta nabaye mparitseho nibanda kuri entertainment cyane cyane comedy nyine nyikora as a group ni group y'abasore bane dukorera hamwe tugireba ko byabasha kugenda neza ariko ubusanzwe sport ni nkora cyane cyane na entertainment okay ndeka rero dusezere abaduteze amatwi ndetse n'amaso okay eh pre nabona guhembye harya reka nawe nguhembe ubu narugize ishari okay na ashari ndizera ko muravandimwe kandi nandi muvandimwe wanyu mujye muyisanzuraho twa turi gukora ikiganiro twa tutari kugikora siko okay mwakoze rero gukurikirana ibiganiro ikiganiro cyacu twateguye kuri uno munsi kuri Jane and Britain show nari journalist G Bruce nandi kumwe na Chris ndetse na Prince okay mwakoze kudukurikirana gatanu kuri gatanu reka mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe duhure mu bindi biganiro biri imbere mukanya cyane mbafite ikindi kiganiro ngomba gukora Nimucikwe rero amore mana komeza bane namwe asala vista ciao ciao